Santa Bibiliya usoma ijambo ry'Imana uyu mwanya tugezemo twumvishe abaririmbyi korali yaturirimbiye neza twumva na mushiki wacu ariko kandi twibuke ko turi mu masengesho kandi gusenga kwiza no kwishimiriza ku ijambo ry'Imana Amen. Murabyumvise gusenga kwiza no kwishimiriza ku ijambo ry'Imana ndashaka ko tuganira ijambo ry'Imana twifashishije Bibiliya ariko rifite intego ushaka kuvuga ku masengesho yujuje ubuziranenge amasengesho umuntu asenga yujuje ubuziranenge kugira ngo tubyumve kandi sinshobora kuvuga ibintu mpagavana ntashobora gusobanura n'ingingo umwuka wera nabyibushye ko umubyeyi wacu pasiteri yadusengeye bishoboka ibindi rero imana ntiyabura kubikora ko turi hano ku nyungu zayo amen zacu ziza nyuma y'izi mana niyo mpamvu tugiye gusoma mu gitabo cyitwa kuva igitabo cyo kuva cya kabiri cya mose kuva igice cya munani turasoma mu mwaka wa 2024 mbere vuba turasoma ahantu hatatu twavuga mu gihe dufite tutari burambirane iyo tumaze kuvuga intego y'ijambo umutetsi baduhaye turayikoresha ariko cyane cyane turifuza ko imana itugirira neza niyo mugisha pasiteri yadusabiye kuva igice cya munani ku murongo wa 2024 dusome mu izina rya yesu haranditswe ngo furawo aramubwira ati ndabareka mugende mutambe uwiteka imana yanyu ubutayu icyakora ntimuzanje kure cyane nimunsabire dusubiremo farawo aramubwira ati ndabareka mugende mutambire uwiteka imana yanyu ubutayu icyakora ntimuzanjye kure cyane nimunsabire imana igutabare reka dusome mu gitabo cy'ibyo ku ngoma igitabo cya kabiri cy'ingoma igice cya karindwi ku murongo wa 14 n'uwa 15 ndashaka ko twumva amasengesho dusenga uyu munsi kuri uyu munsi wa gatatu hano i Gihorwe amasengesho yujuje ubuziranenge igitabo cya kabiri cy'ingoma igice cya karindwi ku murongo wa 14 dusome mu izina rya yesu ndabona impapuro zikigenda kugira ngo tubashatire rimwe turasoma igitabo cya kabiri cy'ingoma igice cya munani igice cya karindwi ku murongo wa 14 n'uwa 15 dusoreze n'ubundi mu kuva 23 ku murongo wa 22 dusome mu izina rya yesu haranditswe ngo maze abantu banjye bitirwa izina ryanjye n'ibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye bagahindukira bakareka ingeso mbi ingeso zabo mbi nanjye nzumva ndi mu ijuru bababarire igicumuro cyabo bakirize igihugu amen dusome kuva twumve abantu bakoze ibi bintu imana isaba abantu basenga amasengesho yujuje ubuziranenge turebeje imana irahemba kuva 23 ku murongo wa 22 kuva 23
Raya kuno kwamba tunyabi na kabili. Tusomeni sisi na jaya swala mfungo. Ariko nungu vira yukuri ugakora ibyo nzavuga byose nanjye nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umubisha w'ababisha bawe urabyumvise 23 kuko marayika wanjye azakuja imbere akakujyana mu bamowabu n'abaheti n'abaferisi n'abanyakanani n'abahivi n'abanyebusi maze nkabarimbura dusome 25 ndaretse ariko kandi kuri bibiliya zanyu murahabona harahari kukubwira ngo usome bike ibindi turabivuga kandi muzakorera Uwiteka Imana yanyu nayo izaha umugisha umutsima wawe n'amazi yawe kandi nzakura indwara hagati muri mwe 26 mu gihugu cyawe ntawuzavamo inda ntawuzakumbaha umubare w'iminsi yawe nzawusohoza udakenyutse mwemuze ngo amen. 27 nzohereza igitinyiro cyanjye kikwije imbere nirukane abantu uzageramo bose ntume ababisha bawe bose baguha ibitugu nzohereza amavubi akwije imbere yirukane abahivi n'abanyakanani n'abahiti imbere yawe sinzabirukana imbere yawe mu mwaka umwe kugira ngo igihugu kidahinduka umwirare inyamaswa zo mu ishyamba zikagwira zikagutera ahubwo nzabirukana imbere yawe ni ruto ugezeho uzagwira kazumbura icyo gihugu. Amen. Haleluya. Dusomye imirongo myinshi ariko turayivuga mu gihe kitari kirekire. Turi mu masengesho abantu benshi bamwe bayategujwe abandi bayaje babitunguranye abandi batunze bazi ko batarayabonekamo ariko babonye bayagezemo bisobanura ngo uri hano mu mugambi w'Imana. Amen. Turavuze ngo ibi bintu byose dusomye dushaka kubipfunika muri amvirope ivuga ngo usenge amasengesho yujuje ubuziranenge. Yujuje iki? Ubuziranenge. Kubera iki tuvuzira ijambo? Muri Bibiliya nagiye nsoma ahantu henshi hari gusenga ijambo gusenga dusanga basenze bose batarasubije abantu bavuze ko bagiye gusenga uretse no muri Bibiliya kandi no mu buzima bwacu busanzwe aho dutuye aho duteranira abantu benshi hafi iwabo bagiye gusenga ntabwo basubije kubera iki abantu bakunze gufata ijambo ryitwa gusenga akaba ari ryo bagira bashyira imbere cyane ariko ntibamenye amasengesho yujuje ubuziranenge uyu munsi rero dusomye ijambo ry'Imana njyewe nitwa Nshizirungu basanzwe tumaze kwakirana nitwa Nshizirungu Emmanuel aho mvuka ni muri paruwasi ya Ngarambo mu karere ka Nyabihu mu rurembo rw'iburengerazuba cyangwa se ntarubatse mfite umudamu n'abana ntuye umusaza. Haleluya, haleluya. Ndi kwinginga Imana kugira ngo itube hafi
uyu munsi tumenya amasengesho yujuje ubuziranenge kuko abantu nibasenga amasengesho atujuje ubuziranenge bazagira ngo Imana irabeshya kandi itabeshya kubera amasengesho basenze atujuje iki atujuje ubuziranenge abantu b'izindimi hari ibyo bakunze kwita karite na katite katite ngo ni ibintu byinshi ushobora kurya byinshi ariko bitagifite bidafite ariko karite wajya duhe dufite ubwo abantu bakunda katite bakunze kutubwira abantu bafite uruhu rwera ngo ni abanyafurika kunda kurya cyane ibintu bizwi ko murabyumve ukuri niko kuzaba ukuri niko kuzaba abantu Imana imwemereye kuzamutware ibishushanyo
kumvikana ariko bigiye gusohora bisohorera hehe muri Egiputa bisobanura ngo iki gihugu cya Egiputa Imana yagikoreye n'imirimo myinshi imirimo myinshi Imana yakunze kwigaragariza ku isi iki gihugu yakigaragarije mu cyane Yosefu agerayo abona amaze kubona twihuse ngo bene se baraguhaha ibiriga ngo barabare barabamenya ariko bo ntibagira ute bamwe arabwira ati bari mwarara batatu cumi na babiri none ko muri icumi batubwiye amaso avuga ngo zamuriye mu ishyamba ariko twaramukunda ati bacumi n'umwe ati kari akandi kana bahuriye kuri nyina papa yaragasigaranye yaravuze ngo tutazakica ngo nguko twishe mukuru we mukuru Yosefu ati none se umukuru ni mwamwishe ati wa ya papa ni umusaza bikunze kwitiranya no kwibeshya ati saba noneho ubwo rero naho kumbi Yosefu kubera yabamenye bo ntibahumenya kubera Mose yashatse kubibwira mbere bagira icyo umwuka aramubuza aramubwira ngo hafi utabisikane n'inzozi warose warose ni na cumi n'umwe none ugiye gutuma bikubita hasi ari icumi kandi bikubita Imana ntibibuze Yosefu kubera ko ashaka kubibwira ko ahita batumuha arabaye ngo mujyane ibyo kurya ariko nimugaruka muzaza guhunga nimutamuzana ntimuzagaruke ngo hari Benjamini wasigaye iwabo ngo bageze iwabo bikoreye imifuka umusaza witwa Yakobo arababwira ngo ko nabahaye amafaranga make mukaba muzanye imyaka imifuka yuzuye murakiba gake usuka muta mu kiraro abana abahungu batumva muze kwiba byo wenda turi kuko ntabwo twihana ariko icyo tukubwiye umutware twasanze ku bigega by'imyaka hariya hepfo muri Egiputa niba ari umushumba niba ari imbirija icyakora yewe ni umuntu mwiza noneho ngo yakoba ari Kanani ni umutima uhita umutera uramusimbuka aravuga ngo iyo muvuze umuntu mwiza bitanuma Yosefu wacu abahungu batutange kuzana amafuta y'abapfuye tukubwiye umuntu mwiza uri muri Egiputa Yosefu yageze muri Egiputa atamenya amaso azamurebye yahahinja muri birwa Yakoba ati mukekeke harijwe n'ubwe naho kumva ibicuro byaramucuraga kuko uyu muntu w'Imana haleluya ni ubwenge bwe bukorana n'Imana kandi koko yaravuze yaramuvuze ariko barakunda ngo kandi amagosi yawe tukunda ngo dusubire tuzajyane Benjamini Yakoba arangara kumujyana ahinduza rimwishara kureka baramujyana agihindukayo ngo bahinduze aho Yosefu ari rwose kuko kureba Benjamini ahita abona ishusho ya nyina nyina arashe aravuga ati yaba katongo abahungu kubera kutamenya Yosefu batari kuyu mupolisi we n'amaneza apfa kuyambira n'abantu atazi ariko mupolisi abadurani araterura ayora ati mumushake dare hamage ati mumuhe mujyane mudushi yoge bakuze kwa ruya bari koza gusa twebwe ntaturi abantu uyu mupolisi mwasa n'ukunda abana gusa naho ubi we yamenye kwa umwana wane wa nyina arangije ngo babaye ibiryo barajya barakubwira kubwira ati muze tujye muri sale aravuga ngo abanyagiputa mwese musohoke barasohoka Yosefu arababwira ati rero ni nje Yosefu bose umutwe hasi ikibuno hejuru umutwe hasi ikibuno hejuru ngo bose mubika imitwe basigara bari kurebera bakareba ko Yosefu Yosefu ati ko nk'uko muguye hasi bati ngo yawe ntitwakureba baragukurishije uracyari Yosefu ati ndiho arababwira ati kandi mwunaguke nange simwe iyi niyo yatubwira y'Imana reka mbabwire bajye basezerana aka kandi kuko ababwira kandi kandi kuko ibyo umutwe ibintu Imana yavuze ubundi kuvuga ku Imana bingana no gukora ku Imana urabyumvise se kuvuga ku Imana bingana no gukora ubwo ni ubugari mu bukirisitu kuvuga ku Imana bingana no gukora bishatse kuvuga ngo ndavuze y'Imana bingana na ndakoze imvugo yiwe ni amen Thank you.
Cantadas a ti,
tuma batagenda yesu icyo yakora ntibagenda pastor sikunda kubatirika ibitangaza neza yesu icyo yakora ntibagenda niko pete nawe mushaka kuhita ukurikira abaso wanyu petero ati twakoma tukajyana nawe bakatakahamagaza nkagera ariko yabivuze ahagaze yari yahagurutse Tiene poa
upande wa maso hari imana iri mu ijuru. Iyo mana yabonekeye sogokuruza Aburahamu na Isaka na data yako arababwira ngo kandi iyo mana ifite amasezerano yadusezeranije ngo ubwe buyumve. Iyo mana ifite amasezerano yagize gute yadusezeranye, yavuze ko tuzaba muri iki gihugu cya Egiputa, ariko igihe tuzagera tukazajya muri gakondo yacu. Tuzajya muri gakondo arababwira ngo none jyewe ndapfuye ariko imana ntigize gute ntipfuye. Murabyumvise? Yote twakibwire ngo ndapfuye ariko imana ntigize gute. Tubwire abantu ko weho wapfa ariko imana ntigize gute. Ubundi mu gihe imana ikunda, ikunda ko ujya hasi imana ikajya hehe? Nje ndapfuye ariko imana ntigize gute. Ko turwara se imana irarwara? Ko dusiba se imana irasiba? Ko tugira impamvu imana sigira impamvu? Bwira abantu ko wowe byashoboka, byashoboka ukabwiriza ntibafashe, ariko imana yivuze bafashe. Yosefu arababwira ngo njyewe ndapfuye ariko imana ntipfuye, kandi ifite icyo yatuvuzeho, yavuze ko tuzaba muri iki gihugu ariko atari iwacu, ari gakondo yacu. Birikana icyo gihe rero muri mwebwe aho tuzagera aho bahana gihumeka amagufa yanjye. Yumva neza ijambo yavuze, amagufa yanjye ntimuzayafunge, muzayashyire mu ishashi muyajyane Kanani, ntimuzasiga amagufa yawe, igihe kizaza muzagenda. Haleluya. Kuki tutabwiza abantu kuri ko bazagenda? Kuki tukubwira abantu ubwiza bw'isi ntitubabwire ko bazayivamo? Mu mishinga idapfa ni ugupfa, wapanga kubaka bikanga, wapanga kwiga bikanga, upanga gupfa. Gupfa byo ntibisaba ko tumenya impamvu. Mu mushinga utazapfa. Kandi kimwe mu bintu bituma abantu badakizwa neza ni ukumenya uko bazapfa. Kimwe mu bintu bituma abantu badakizwa neza ni ukumenya uko bazapfa. Bazapfa. Yosefu rero arambwira ngo igihe muzagendera amagufa yanjye ntimuzagire gute? Ntimuzayasige. Abahungu bicara bari kuri randevuye gute? Baragira bati ngo Yosefu yapfuye kandi tuzagira gute? Nimuhasoma muzasanga ngo Yosefu arapfa na bene se bose bagira bate? Mwarimu w'ibihugu hari igihe kizagera iyi poromosiyo yicaye kuri urusengero yose igapfa. Ibyo murabizi, dore murarakara. Ariko si uburyo bwo kurinda murarakara ngo kubera mufite gupfa, gupfa byishe. Muhumure. Muhumure nta kibazo dufite, twebwe ntituzapfa tukasinda. Noneho igihe kigeze Yosefu arapfa na bene se bose baravuga ngo Abisirayeli baramuheka. Barahere ngo Farawo bakoresha uburetwa kugera ku rwego yababwiye imibare y'amatafari barabumba ngo kandi iyo barumbaga amatafari ntiyababwiraga ngo mwakoze. Iyo barumbaga amatafari ntabwo yigeraga baha perezidansiyo. Ikintu kigaragaza ko mu bwami turimo tudutwange nk'ituntu ntushobora gukorera satani ngo akubwire ngo wakoze. Niyo wabwirwa byinshi, niyo wagira ngo ntushobora gukora satani ngo akubwire ngo wakoze, ariko iyo uri gukorera imana irakubwiraga ngo wiyi mwana wanjye ndakunezerewe. Nta bantu satani yari yagira ngo bamwishe benshi ndabanezerewe. Reka reka reka, bari bakivuga mu gipangu cy'umuntu utarabatizwa mu rugo rw'itabi, aravuga ati ntugende inzira njye gufata neza mama wawe bituma cyane wowe gutara mama wawe ariko muratega cyane murara gusa murarota baragupfa. Hari ibintu Mose akora Farawo atagira ati ikintu Mose yakoze, mvuge ngo amenye ati bamwiyeho.
ariko mujya mukora imbere y'abantu Mose ngo yahise yirukira arihereza avuga ngo wite bikubare babwira ikitoka abadasenga bakoze izindi nzu none si ubwo kota nzi gukora ibidasanzwe hejuru y'inzoka nta kindi wakora ngo ubura hata
Vale,
¡Arabia, mandala, camuche! ¡Mucha gente!